Ese ashimwe bene data, nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu. Dukomeje kuganira ku byanditswe byera, ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisanga mu Bakolosayi igice cya mbere kugeza igice cya kane. Ibice byose nibyo mu Bakolosayi. Ni urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi cyangwa se itorero ry'Abakolosayi. Ni itorero dusanga mu gice cya Turukiya. Muri icyo gice hafi yo mu Efeso, Pawulo rero yandikiye Abakolosayi akomeza kubaha impuguro zigiye zitandukanye nk'uko yagendaga zitanga mu yandi matorero yanyuzemo yavuga ubutumwa bwiza. Hano ijambo ry'Imana ryatubwiye uhereye mu gice cya mbere ni uburyo Pawulo ashimira Imana, kwizera n'urukundo by'Abakolosayi. Kimwe mu bintu Pawulo yagiye agira ku matorero amwe n'amwe, itorero iyo ryabaga ryitwaye neza ararishimiraga. Gushima ni umuco mwiza kandi akabibereka. Rero ijambo ngira ngo tuvugeho nyamukuru nubwo harimo menshi, riri ku murongo wa 10. Umurongo wa 10 uravuga ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mumunezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana. Imana ishimwe cyane. Iri jambo yarivuze nyuma yo kubashimira uburyo bakiriye ubutumwa bwiza, kandi noneho kwizera bari bafite, uburyo bari bizeye Kristo, n'urukundo bari bafite hagati yabo, bakagerageza kubibyaza umusaruro, bakagerageza gukundana hagati yabo. Bibiliya yatubwiye ngo byarasaze bigenda bikwira hirya no hino urukundo Abakolosayi bafitanye, bakundana n'urukundo bakunda Kristo. Imana ishimwe cyane. N'uburyo bakiranye ubutumwa bwiza, umutima mwiza, bamaze kubwakira bawubyaza umusaruro. Imana ishimwe cyane. Nshuti bakundwa bene data, umuntu wese wumva iri jambo, ni byiza kugira umutima wo guca bugufi no umutima umubashisha kwakira ijambo ry'Imana, nk'uko twabibonye mu gitabo cy'Abafilipi munsi w'ejo washize. Nuko Abafilipi Pawulo yarimo abahugurira kugira umutima wari muri Kristo Yesu, umutima wo guca bugufi, umutima wo kwemera kwakira Imana. Aba Bakolosayi rero nabo bagize umutima wo guca bugufi, bakira urukundo rw'Imana, ndetse nabo ubwabo hagati yabo bararugira, barangije bikwira hirya no hino. Ariko nubwo ari uko byari bimeze, Pawulo yongera kubashishikariza kugira ngo ntibacike intege. Ahabwira ngo mukomeze mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, kandi mumunezeze mu byo mukora byose. Mu yandi magambo, mu mibereho yanyu, mu buzima bwanyu bwa buri munsi, mugerageze gukora ibinezeza Imana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kandi noneho ababwira ikindi kintu gikomeye, mukomeze mugende uko bikwiriye ab'umwami wacu, mwere imbuto z'imirimo myiza yose. Iyo rindi jambo yababwiye, abagirani n'abakuvuga ngo kandi mwunguke kumenya iki? Kumenya Imana. Ahandi ijambo ry'Imana riravuga ngo mu Befeso, Pawulo abwira Abefeso ngo mushakashaka uko mwamenya ibyo umwami Imana ashima. Iryo jambo genda kumera nk'iri ngiri rivuga ngo kandi mwunguke kumenya Imana. Kunguka kumenya Imana ni uguhora dushakashaka ibyo Imana igize gute ishima. Guhora dushakashaka, buri wese ashaka kumenya Imana irashaka iki, mu gihe tugezemo Imana irashaka komera gute, mu gihe tugezemo Imana ishaka ko nitwara gute, ko mbigenza gute. Imana ishimwe cyane. Ndakubwira wo aho uherereye hose, mu byo wakora byose, akazi wakora kariko kose, business waba urimo iyo ariyo yose, wongereho iki kintu cyo kuvuga ngo ushakashake uburyo wamenya
iby'Imana ishaka, kandi ushakashake mu mibereho yawe yose ugerageze kunguka kumenya Imana. Nabyo byongeremo mu bintu ubuzima bwawe bukeneye, mu bintu imibereho yawe ikeneye. Kumenya Imana nabyo biri mu bya mbere ukeneye mu mibereho yawe, kugira ngo urusheho gukomeza kubaho neza, urusheho gukomeza kugenda neza uko bikwiriye. Imana ishimwe cyane. No kugenda uko dukwiriye ab'umwami wacu. Mu gihe twamenye Imana tugenda nk'abazi Imana. Imana ishimwe cyane. Amagambo yakomeje kugenda abaha impuguro zitandukanye, ariko ageze mu gice cya 3 ku murongo wa 12 aravuga ngo nuko nk'uko bikwiriye intore z'Imana zera kandi zikundwa, mwambara umutima w'imbabazi n'ineza no kwicisha bugufi n'ubugwaneza no kwihangana, mwihanganirana kandi mubabarirana ibyaha uko umuntu agize icyapfa n'undi, nk'uko umwami wacu yababariye aba ariko namwe mubabarirana. Imana ishimwe cyane. Noneho ayo ni amagambo Pawulo yakomeje agenda ahugurira abakorosayi. Haragarukamo ajya kumera kimwe n'ayo mu Bafilipi, ikintu kigendanye no guca bugufi. Noneho hano hajemo icyo kubabarirana, icyo kwemera kwihanganirana no kubabarirana ibyaha umwe ku wundi, ugize icyapfa na mugenzi we. Hajemo ikintu cy'imbabazi. Rero ndagira ngo mbashishikarize, nta mukristo udakwiye kugira imbabazi mu mutima we, nta mukristo udakwiye kwihanganira mugenzi we, kuko twese turi abanyantege nke. Niyo mpamvu dukeneye imbabazi za Kristo. Mu gusoza turavuga ngo mureke amahoro ya Kristo atwarire mu mitima yanyu, ayo mwahamagariwe kuba umubiri umwe, kandi mugire imitima ishima. Ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye rifite ubwenge bwose. Mwigishanye, muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmbirana Imana ishimwe mu mitima yanyu. Kandi icyo muzavuga cyose n'ibyo muzakora, mujye mubikora byose mu izina ry'umwami wacu Yesu, mushima Data wa twese. Kubw'iby'uwo Imana ibahereza umugisha. Ndabifuriza kubana n'Imana neza, ndabifuriza amahoro y'Imana, guca bugufi, kwihanganirana no kubabarirana. Imana ibahaze uburame. Amen.